Mwana we. Isaha yampaye ko nduzi. Yambwiye ko azagera ino mu ma saa tanu, se ko ndeba saa sita zigeze koko. Simuhamagare numvira. Wari wanyibwiriye kuko gusa handitseho umwana wanjye. Aho ndebera ni ukuri kw'Imana. Abakecuru menya nabo bagira umutwe ufunze cyane. We! Wa mukaritasi uretse kunyingiriza batamena umutwe. Alo mama! Se mwana wa cyagenze gute isaha wambwiye ko nagutegereje nkakuburaye? We! Komeza imbere we kumanyoko. Komeza. We mama! Ako mama ntabwo bumva ko ibintu byakaze benda kunyica bamereye nabi. Se mwana wanjye kari wowe wari wampaye izi saha none nkaba numva ukiri. None se ko numva ibintu bisakuza nk'amasasu mwana wa. Afu 0 blague 0 circo nani nakusikia. Reka tubanze dutabara uriya muntu. Nyine uri kubyumva neza icyo kintu wumvishe nicyo. Haduye amereye nabi byanga byakunda ushobora no kumva umutwe bawumenye kandi tukiri kuvugana. Yewe mana we nuko gusengera cyane none se aho nukabyara arankubye ariko se ubuseka nkubye ntacyo ambwiye ntambwiye kwaza nta shya nongere ndebe. Songa mbere we kumanyo urongera kwihisha kw'icyo gikuta ndakwibomorera ari ngewe uranyuma. Yongeye akankopa noneho ubuse nyingurukaho gato komeza. Akose mama nawe uyu mwana koko noneho mwakabyara ariko se. We mama! Yego mwana wa none se uraza. Ako se sinakubwiye ngo haduye amereye nabi byanga byakunda ushobora no kumva nawe umutwe wawumeneye kuri telefone. Kuki utumva? Ndagusengera mwana wa ariko se uraza aho uhugukira. Amasengesho yo kube kabiri kuko nshobora kuza ndi umurambo cyangwa se nkaza ndi muzima. Kose mana yanjye mana ndindira umwana. Ese kwa kupata nambwiye ariko se babyayi babyaye. Ayiwe tata we. Komezaho gatoya aho ngaho warugeze ni aho sawa. Bari ku rugamba. Jyama aho gato. Akomeza kumbwira nabi se ngewe ndamworohera. Ndakomeza muhamagare ye. Akambwiye ngaraje. Kuko se noneho zigiye hehe? Uranga kunyitaba. Ndaguhamagara paka. Akumbwiye nguraje. Yiciyemo ko atitabase. Baramwishe se mwoka byaramwe ko none hatanyitaba. Ayiwe mana we. Witeka we ndwana ko atitaba se noneho ndabigenza nte mwaka byaramwe. Ariko zaryo wabishicamo irakomeza gaca amasera cyangwa babari bari ari benshi weda. Fata se mwakabyara. Wi. Yewe mwana wa. Ariko mama ufite ikihe kibazo? Erega nshaka kumenya nimba uri buze, mpagaze ku muhanda ndagutegereje ye. Hanyuma se reka nkubaze mama. Njye nakubwiye ko umurimo ndimo ari ukwitangira igihugu no kugikorera. Ye. Hanyuma ibyo byose ndabirutisha ayo magambo yawe uri kumbwira, hanyuma n'akazi inze. Ko rero jewe rwose dore mpagaze kwibara ndagutegereje. Waje ubuhaye wabahaye iyo mbundu yabo ukwiyizira mwana wanjye. Ariko mama ndagira ngo mubwire ngo iyo mbundu uri kumbwira njugunya, iyo mbunda irakuruta, iruta data, iruta n'abavandimwe banjye. Kumbwira rero ngo njugunye imbunda ni nko kumbwira ngo ni nirasa. Tegereza. Izane rero niba bajya bagitahana. Tegereza nzaza kandi ninaza uzanyakira ukundi. Cyambere nuko nzaba nitangiye igihugu. Yewe nushaka ukizane ngwino nta kibazo. Reka nkubwire rero nkuhe na oda yanyu. Negereza ninza nzaza kandi nunambura uzambu. Ntongeye no kumamagara setu. Mama yanjye. Nongera mpamagara Uwiteka ku mwana wanjye. Uwiteka Mana nyirimpuhwe, wampaye uriya mwana narasenze narasheguje amavi yarabaye nk'ay'ihene, nkaho yangumye iruhande ajya ku rugamba kagiye kurwanira igihugu, none ngo bagiye kumutsindayo. Mana ndakwinginze ukomeze uhabe, ukomeze undindire umwana Mana nk'uko wamurinze wamumpaye mukeneye. Ndakwinginze Mana ngo nimubona ari muzima dore abwiye kazaza, Uwiteka uzamuzana ari muzima, ninongera kumubonesha amaso ku maso, Uwiteka nzagushima. Yo, zemera nange n'icyacu. Wo ni umuhigo mpize Mana. Mana data nimbona umwana wanjye ari muzima n'ingingo zose ukamunzanira ari muzima, nzatanga ituro ryishimo. Kandi ndabyizeye kunyura. Waravuze ngo icyo tuzasaba cyose twizeye izina ry'umwana wawe Yesu Kristo ngo kizakoreka. Nanjye ntashidikanya, bisabye mbyizeye kunyumvise ko umwana wanjye uzongera kumunyereka ari muzima n'ingingo zose. Nimubona no kumuzanya ari muzima, nzatanga ituro ryishimo. Urakoze kuko unyumvise Data, urakoze Uwiteka, urakoze Mana Data, Imana yumva, Imana y'amahoro, Imana rwose ivuga bikaba, wategeka bigakomera. Imana nagusabye umugabo uramumpa. Rero nongeye no kukwinginga ngo nkuko nakutirije gusaba umugabo ukamumpa. Uwiteka Mana yaba ari bumpamagaye se? Yewe yaba ni wewe. Halo yewe mwana wa. Halo. Oui mama. Mwana wa. Ko wari ucecetse byari bigenze bite? Umenya ari amanetwork yanga mu Rwanda naze nyine ukuntu bimeze. Wageze mu Rwanda se? Ubu ngubu nahageze ndi no nenda kugera mu rugo aho ngaho. Uri hehe mwana wa? Uri hehe? Uri hehe? Ntugahite wihuta. Mwana wa uri hehe? Ugeze he? Ugeze ku kahehe ku kasantere? Ubu ngubu ndi gushaka umumotari ngana nawe mu rugo. Naje ndabamugeza mu kanya gato. Ayiwe data we, ayiwe amabere yikoza tonso, yewe Mana, yewe ngwino, yewe data we, Mana ushimwe. Ayiwe hoya ngwino, ariko umva ye, umva mbanze nkubwira akantu mwana wa. Ye, umva. Ugende gake. Nugera hano mu rugo ntago uri bwemere kujya ku muhanda, niba hari akantu uri buguraho kubara uze ukazanye. Abakobwa bashinyitse amenyo bakanuye, nawe umuntu wababwiye kugiye kuza. Bashinyitse amenyo nk'umuriro wa mashini ganira. Yewe ntaho uvuye ntaho ugiye, hari urugamba rw'abakobwa ngo bashinyitse bateze amannyo ku muhanda ngo ugiye kuza, bashyushye bashyuhiranye. Ye bafite ubushyuhe, ariko utuntu twose ukeneye uze utuzanye kuko ndi bugukingirana uzongera gusohoka aha ngaha usubiye mu murimo wawe. Ntabwo uri ukuze ukuntu bashinyitse amenyo we, amabwabwa bayatunaritse ngo uraje, yewe we nguzanye ngo amafaranga, yewe ubwo bahiye bashyutoye, bahiye musyo tiyizere mwana wanjye. Yewe data we ngwino mwana wa. Ye ngwino rata muhungu mwiza, muhungu wanjye, ariko Imana irumva yakubye se. Ayiwe ayiwe ndasenga noneho ndasenga. Ayiwe mwana wanjye araje, ayiwe wagira ngo nsubire kubise we. Yo naze ariko Mana urumva we. Sister, imeze bite se? Meze neza nta kibazo. Nyuma murahoze? Natwe turaho. Bakaza neza mu rwatubyaye. Ko nagusize aha ngaha se waje mu ryari? Naje mu ryari si ngombwa ariko nyine mumbaza, ariko bakaza neza mu rwatubyaye. Mwagiye kurwanira igihugu natwe dusigara twubaka umubiri. Ndabona umeze neza. Ko biri ntabwo wisondetse. Sha nawe uri bogari pe. Wakoze. Mwe musigaye muba mu muryango se? Umubyeyi yarabyaye he? Mwe musigaye muba mu muryango? Niba nabanga ndi na single pe, kandi nawe ndabona utari umusore mubi. Ya single, kuba single byo nta kibazo. Se inzoka ari nini bayibanamo single wenyine nta muntu abashyitsi bigira. Si wumva se nyine ni nkawe mba nifuza mu bintu ngendo tubanza nawe mu nzozi zanjye ujye untera. Urebe ino nzu kuyibamo njyenyine ntabwo ari ibintu biba byoroshye. Wabunze se? Sha nakumvaga ariko numvaga uri umusore w'iboga ari nk'uko mbibona. Ese njye ureba bitavamo? Ndabona ntacyo utwaye. Vuga ngo ahubwo nta n'icyo mbaye. Kizuba zuba nkanjye? Ntacyo, nta kibazo, ntacyo bitwaye. Ese ubwo wumva wowe nyine nanjye niwe nifuza mu buzima bwanjye pe. Ubona umuntu rimwe ugahita umwifuza se? Nese ugira ngo kwifuza hari ubwo nyine nubwo ari icyaha ariko hari ikiremwa ureba nawe ukahita wumva wakifuza. Rimwe ryonyine tumbonye isi nyifuza. Se jya ureka gukomeza umutwe. De aha ntabwo turi muri rwa rugamba wari urimo aha ngaha ugeze mu rugo. Ese ureba ndi umukobwa mubi utakifuzwa na buri umwe? Ntacyo waba. None se dore nyine n'aha ngaha urahabona ni mu rugo nishyuye umwaka wose. Kandi abizi neza ko mama wa Yesu uriya mukecuru wo mu Kitarisi. Uriya mukecuru agira amahane. Ntabwo yahabura. Ese wari ufite amakuru y'uko yashatse n'undi mugabo? Kandi njye ndibana nishyuye umwaka. Yagize ate? Nishyuye umwaka. Yagize ate? Afite umugabo. Kandi njye nishyuye umwaka. Urumva rero kubanamo hano ubundi ni abagabo babiri mu rugo rumwe. Rero njye narabuka inzu urumva mfite umwaka wose waza tukaba turi kumwe. Ndi umukobwa mwiza reka. Kandi mama wagira amahane. Adeni waza nkamufasha n'icyo gikapu sibyo? Uretse nta kibazo. Uretse nta kibazo. Igikapu ntabwo kiremereye cyane wigira ikibazo. Nari mbizi. Nawe umutindi yanitse n'iribu mwese mubyeyi. Mama mwiza uteze? Ngusuhuza nubwo wari utaragera no mu rugo ariko ngusuhuzanyije agahari wihangane. Niko se mukobwa? Ubwo wabwiraga umuhungu wanjye, wabwiraga ndigihe wahereye uvuga ubugambo wagira ngo ni ihembe ryabahise udutubisa wigiraga ngo ntago nakumvaga. Se niba wanyumvaga ubundi amatwi abereye hirya. Kuba narashatse umugabo se birakureba? Ntago bikureba, nta nubwo nshinzwe, urimo kumva neza. Kandi kuba waranyishyuye ntago bivuga ko wazamura ubuntu wavugana gutyo. Nanayagusubiza. Wanayasubiza. Sono ufite. Se muri gupfa icyo ubwo ngo. Ariko urumva umugambo yakubwiraga? Yaguhaga raporo se ngo nashatse umugabo biramureba. Naramushatse nyine noneho ikibyembye kimeneke. Niba ari agahinda ufite nawe uzamushaka. Aha noneho nashakaga gushaka. Tugenda mwana. Yakomeje kugenda abimbwira ngira ngo nibyo byanyabyo cyangwa ntago ariko ashinzwe kubikubwira. Ninjye mfite uburyo nabikwibwirira nk'umwana wanjye urimo kumva. Ndumva na ubugambo ahubwo tugenda. Urabona kakari. Wamubwira gasopo, wamubwira. Umva, ngaho mutware tuzarebe nimba azasubizaho wa mugabo yashyira. Gasopo, n'ikindi gihe ntuzanasubire, nanayagusubiza agashyira. Ehehe, mama, yasubiza turebe. Ego. Hariya kabi, ariko abagore n'ubugambo Umva, gabanya amagambo, ufite amafaranga yanjye ntiwayansubiza, urabizi ko nawe urara winihisha. Ndebe ruriya mukecuru di kwarangara aharanira umuhungu we, ruriya ruswende n'abatari bo ndabagwisha, natwe ruriya ruswende. Joana, Joana, umukecuru ni nyoko na nyina wa nyoko na nyoko wanyu na nyogosenge. Tazapima kongera kunyita umukecuru rwose. Harose ko narimo kukumva ubuswende. None se ko ari uruswende wari umugogereye aha ngaha ushaka iki? Ahubwo mva nkugira inama, sibyo? Nta nubwo nari nzi ko ukora akazi k'uburaya bigezeho. Ngewe waje nkwakira mbona uri umukobwa mwiza, mbona ubyuka ujya mu kazi, ntabwo nari nzi ko uri indaya. Ariko niba umwana wanjye wamukunze, n'ubundi nawe amaze gukura, areze, nubwo yasinyiye kurwanirira igihugu, ariko ntabwo ari kuriya bizaguma. Yanarongora, yashaka n'umugore. Kuko we ntwara neza, niba wamubengutswe tubijyemo neza, nanamuguteretera akazakujyana niba wabonye ari umusore mwiza. Ariko reka mbwize ukuri, wumva igihe wahereye, njye ntabwo ndi indaya kuko ntundara mu maguru. Icyo dupfa ni amafaranga, sibyo? Tuzongeye gutungutsa ijambo mu karongo ngo ndi indaya. Kandi nanone nta rwose ikitwa indaya zahinduriwe izina indangamirwa. Ndakwiyamye, dupfana amafaranga. Naho uwo muhungu wawe, nimba uzamugiramo boyiro, nimba uzamugiramo breakfast, uzamukigirane nasohoka. Ariko mu gihe kizuba zuba ndaha washyiraho umunyururu nk'uko ubivuga, ariko mu gihe azatamba. Kandi umenye neza ko Gakoco yitegura gufata imbere. Tegereza rero, ntukomeze kunkanga. Ariko nijya ubwira gutyo. Ni wowe bwira. Nijya urimo ubwiza akaminura muhima, ni njyewe urimo kubwiza akaminura. Ninde wundi ndimo ndabwira? Ngo ni ukunyishyura wa mbwakazi we. Kuba unyishyura wanyijugunyuraho gutyo, nanayagusubiza. Uri indangamuntu zo kujya mu nzu yawe. Wowe wakabiwe shinzwe, uri urangamirwa. Ntunkange aha ndi iwanjye, urabyumva? Umenye ko ubona amaramuko kubera ibiryo byanjye, wambesire y'umukecuru. Ukivumbura ako kayozo kawe, ndagashingamo imikoni wagashishwa. Nikoze uyu mukobwa se ko asigaye nyara cyane, mpaka inkari bakaza no kuzimena ku muryango mu gipangu abantu bubatse batazi igihe bacyubakiye. Kizuba zuba. Ariko se noneho uyu munsi natewe n'abambari n'iki? Niko mukobwa. Ndakumva. Ni wowe usigaye unyara gutya ku buryo ufata inkari ukaza kumena ku muryango w'abantu? Ariko ubundi wowe ushinzwe kungenzura. Mva mukobwa. Ntabwo nitwa mukobwa, nitwa Kizuba zuba. Mva Kizuba zuba, uriya nako kazina kaba ari akazina karimo amavuta. Mva, wenda se wicaraho gato, ntabwo biba byoroshye. Mva rero mukobwa, ikintu kimwe cyangenzaga. Nakubwiye nitwa Kizuba zuba. Kizuba zuba, ikintu cyangenzaga mu by'ukuri, jya nkubona witegereza, nako njya nkwitegereza uri kugenda mu nzira, ubwonko bwanjye bugahita bushushanya uri kugenda uryamye ukuntu waba umeze. Ku bw'iyo mpamvu rero ndagusabye ibintu ngiye kubwira, ariko uzabigira ibanga, sibyo? Ntuzagire umuntu uzabibwira. Nta baravuga kuri uyu musozi, baravuga. Urumva, njya mbana na nyina w'ingare, sibyo? Ariko buriya ntabwo ari umugore wanjye, buriya nyina w'ingare ni mushiki wanjye, sibyo? Ni mushiki wanjye, ni ndetse turakurikirana. None ariko mfite ububasha kuri iyi mitungo yose. Gwisha ku ijambo, reka kuninza. Nyine ijambo nshaka kugushaho ni ijambo ritagize icyo ritwaye, urumva? Imana inyuraguramo vuba nigendere kuko mwanzengereje. Urumva, numvise ngo hano hafite umwaka, ariko ndashaka kongera undi mwaka ikaba imyaka 2, sibyo? Urabona? Sumva ko ubuze ijambo rizima. Noneho uko twajya tuganira nkongeraho undi mwaka. Okay, nta kibazo, nanjye ndahari ku bwawe, nganganiriza. Ubwo tuvuge yuko igihe kizuba zuba uri buhagarikemo nyine, vuga utankoraho, vuga utamvuga. Urumva? Uza ku. Ese Wari umbwiye ngo ugiye kunyara, aha niho banyara. Se uri gatumba? Aha niho banyara. Uri gatumba? Usohotse umbwira ngo ugiye kunyara, aha niho banyara. Niho banyara. Se Jowa we bite byawe? Ariko reka mbwize wa mukobwa we, waje uri gatumwa, uri nyabingi, uri inturo yo mu rubingo, uri kazarusenya, uri igitandatu, uri igicyangamwe iki gipangu. Maho ngaho fata icyo ushaka aricyo unyita. Ariko nzi neza yuko ngewe ndikiza. Ngaho umwana wanjye, ngaho umugabo wanjye, uramushaka muguhe? Uramushaka muguhe? Ubwo se ndamufata kanga. Ngiye kuguha onengi ya nyuma. Nakwiyamye umwana wanjye ava mu kazi umutangirira hano, uratereta, urasheguza. Kabiri uyasohotse mu rugo ambwira ngo agiye kunyara. Sinzi niba aje kunyara hano. Sinzi niba aje kukunyaramo. Urumva njya. Shota. Urumva njya nsoma. Ziba. Ibyo wavugaga byose nabyumvaga ngo ndi mushiki wawe, ngo ndi njyewe mukuru. Hey. Ndakubwiye ngo n'uburenganzira nari naraguhaye, umenye ko njya kukuzana nabanje kukwita kuri umugore. Mbonye witwara neza nkugira umugabo w'uru rugo, nkwegurira imitungo yanjye yose, imwe uranayigaba. Joanna, ndaje nguhe piriyafe. Umva, ndaje nguhe piriyafe. Umva, ndaba ngize amahirwe andika iyo piriyafe, kuko nibwo mba mbonye amahirwe yo kugira ngo mbakusanye bose. Nta nubwo nkusaba yagezemo noneho kugeza ubu nakubwiye ceceka. Ziba. Ceceka cyangwa unige. Umva, reka mbwize ukuri. Ngiye kuguha piriyafe. Nakubwiye ngo yandike cyangwa uyireke. Ndekura umunota ntunkoreho. Ndekura. Iyi saha ntunkoreho. Na ibyo uratanana gukona jewe. Ndaje nguhe piriyafe. Yimereze. Ureka mbwize ukuri. Ntabwo uri bunyake nimero zabo nazo ndazigendana. Ubimenye neza ko umaye ubwisanzure. Barajya batonda umurongo. Zibaho. Barajya batonda umurongo. Uburenganzira bwose. Utica umuntu. Ujyanye n'imitungo yawe. Utica umuntu. Kuva ku mbeba iri hano mu gipangu, kuva ku ipusi ndabikwambuye. Nanjye nakubwiye ngo andika iyo piriyafe. Nakubwiye ngo andika iyo piriyafe. Mujyane. Ndekura nagutanga. Umva se ukuntu byari bimeze. Ibyo uratanabimena. Ntakoye. Ndaje wewe mwana. Yewe yandike. Nayandike. Ubundi mujye mutonda umurongo muzi wanjye. Ubundi nta nubwo nabonaga Liberty ikwiye. Uranyumvira ye? Bajye batonda umurongo bazi wanjye. Akasaza gasaza umva akakukajyana utazakora n'umwana wanjye. Umwana wanjye naho uyu nguyu byose ndabikwambuye zero. Umva batasema batacoka bose ndabafite ku murongo. Yaba nimero y'umuhungu yawe, yaba n'iy'umugabo wawe wita umugabo wawe. Bose barajye batonda umurongo nta nubwo ndi butindemo. Naho ikijyanye n'abagabo akatabuze mu rutoki inama kuba mfite imitungo. Ariko namenya kuri igishimbo cy'ikigugu. Umva se. Aba batatu yavuze nabi. Arikwica uri igishimbo cy'ikigugu bimenye piriyafe yandike. Iki. Ndabura kubimubwira ko yamunzwe. None wowe ujya kuza hano utamusize ni ukubera ko yamunzwe nyine. Winjire. Kandi piriyafe yanditswe rindira uzinjira mu rwanjye ukisandi umva ndimo ndakodesha ku kigugu. Urandebera agasuzuguro. Reka nkubwire. Iki cyaha nkoze sinzi ukuntu kiraza kirangaruka pe. Kikugaruka cyangwa kibireke. Nanjye nakubwiye kizuba zuba ndishoboye ntabwo ndi wa mukobwa usabiriza umunyu we. Nkaburi yakubu ncumuje. Yaba wowe yaba umuhungu wawe ndabizi neza ko n'ubundi rwagakoco yiteguye gufata uwuze wose. Mwumve n'Imana. Basi umbaze. Ndavugana iki nawe? Umva. Umbaze. Nakubwiye ngo mvira ku rugi. Basi reka njye kukuzanira. Nakubwiye ngo mvira ku rugi. Reka njye kukuzanira gaze. Umva nguye. Ariko noneho ni gaze. Reka hanyuma nawe uzufata ivarisi yawe mujyane. Nanjye reka nkusubize. Okay, garuka nkubwire, nkubwize ukuri. Reka nkubwize ukuri. Nanjye nakubwiye ngo nubwo uri igishimbo cy'ikigugu ntabwo wagira aho kizuba. Ugenda usore baga yawe. Mana, mvira mu gipangu simvira mu Rwanda wa kigugu. Nawe mva impande. Bon. Ubu rero technique originale qualité électricité électronique quantité et qualité. Ubu ngiye kwiga quantité militaire shaka uburyo ki uriya mugore Nga uri muri vugisha ibiki? Nyine Urimo urivugisha ibiki? Umva ibintu navugaga, sibyo? Nandi kuvuga ni Sheri uraryoshye pe. Siba. Uraryoshye. Sheri ni Joanna. Ntabwo Sheri. Siba, vuga icyo wari uri kuvuga. Ariko njye nakwemera amahero y'iki. Umva nkubwire. Ntabwo namwemera nukuri. Uzi uko nakuzanye usa. Maze mupenda utuhirika amadaka akaguponyoka. Maze gutukura pe. Ntabwo nzabura undi mugabo. Umva uri umugore. Abagabo b'inyarubariro nkawe bakubita bagakubita ugakubita iwanjye, ugakubita kwa Jane, ugakubita kwa Mukakibanyi, ugakubita kwa Nyirantambara, hari uburyo nkuvimvira. Uzi ko nakubita manuka amabiro ukazayajyana nagukonye, nagukona. Oya. Nagukona. Don't call me. Ziba. Ndaje ngwino ujya gufata ibaga yawe usanga akapozanye kanzaruhahira uzi ugafata ugenda. Ibyo uvumvura byo narangije ngewe Nyirangare nabirangije. Mupanga yasohoke nawe mujyane. Ariko umwana wanjye nabavuna we. Mbo. Ariko se mwana ubu nzahora muri ibi koko? Nta kindi, nta yindi ngeso, sindi umugore mubi, sindi umugore utubaha, ariko buri gihe abagabo bose tujye dupfa kunca inyuma koko. None n'uyu nabonaga tuzasazana kansazije mu mahoro, umupangaye ngo namuntware, noneho atwarwe n'iryuri ry'umwana w'umukobwa ringana kuriya. Singiye ku biciro by'umugani, ibaza abantu bumvise ngo n'uyu turatandukanye. Mana nawe ndakugondoza pe, ahari wasanga ari ibyo kibazo. Oya, ntabwo uriya mukobwa yantwarira umugabo, nanjye namubonye mubabaye. Nanone se umugabo wanjye se yagiye? Ese ko wamuhaye piriya ukamuhereza na nzaruhahira ye, kandi nakubwiye yuko buri gihe cyose Gakoco yiteguye kwakira. Yagiye se? Ese wibutse guca bugufi ongera uzamure ijwi nk'uko warizamuye. Nyine mbwira nimba yagiye cyangwa mukiri kumwe mu nzu aho ngaho. Ese wamushakaga? Namushakaga, hari ikintu nshaka kumubwira. Munyoherereza aze mubwire. Ntawe uhari kuko wamuhaye piriya kandi rwa Gakoco yamaze gukacira, unabitindeho. Nta kibazo mwohereza amahirwe. Nta kibazo mwohereza aze mubwire, nta kibazo aragaruka, mugumane nta kibazo. Be cyo sohoka wumve none. Dore ngombwa mubwiye gusa ugire vuba maze dusubire mu nzu. Cari sori mubwire. Ngwino mubwire. Ubwo nawe soni gusa ubwo uri kwegera ngo ugende bisaba imbabazi pe. Kuko rwose ndashaka kugusaba imbabazi nkaza amakosa. Ndarebye nsanga nta mugabo utisayidira hanze nyine. Ntabwo ibi ngibi byatuma nsenya, nta kibazo. Ngwino mubwire. Uretse ariko tuza. Se waje nkakubwira. Nyine tuza ubanza ugende gake. Zaramufashiriza umugabo. Ariko ndagutonetse. Ubundi se buriya amahirwe ndaguhamije ndaguhaye. Urumva? Uzi ko nacubiraga mu nyanja, nacuriragamo indani nkazamuka n'ifi. Nanjye nari ngaruye piriya ngo ndebe ko wayisubirana, ariko nta mahirwe yo kwitanga. Ndi umusore. Ndi umukangara, ndi ibizigira. Byoroshye se? Urumva? Ndamuhamije ndamukwikiye byanyabyo umwana w'umushi. Namwe namubwire nta kibazo. Tuza kugira ngo nanjye nongere ngaruke iwawe, sibyo? Warumbwiye ko ngo nyambuye kwitwa umugabo, ngo nyambuye ibintu byose, ariko nanjye nihagazeho, sibyo? Rindira ariko, rindira. Turasinyana urupapuro. Ngwino ariko nkubwire. Umbwire iki? Umbwire iki? Uya mbwira. Banza usobanurire. Ese watuje? Buriya nta kintu wumvise. Ni nawe umugore n'umwe rero ubabyara n'umwe igira hino mubwire. Mbese waje nkaguhaye. Ndamwemeje. Nta kibazo niba umukomye nta kibazo. Ngese ndakuyobeye ko. Hako nawe uri uba gutwara gutyo usiga kizubazo nta n'isoni. Nta nushaka kuguha neza oya oya. Ngwino nkubwire. Ndira gato. Rindira gato. Ndamubwire. Agasuzuguro unsuzugura mbere uriya mukobwa ntabwo ari agasuzuguro koroheje. Ni ukuri ko Imana urazi. None sura yawe ko imihini mishya itera amabavu. Nuko twigendere. Agaciro kanjye urakamenya. Ni ukuri tugenda turanasinya do kajya. Twigendere. Umva ye, jyana ariko umenye yuko uri imungu n'ubundi azagaruka mama ye ko bwafatanye n'umugongo se nta n'ikiriho. Cyokoza abantu bitesha amahirwe mbega ukageza inkota mu rwubati hahandi nawe ubwawe wumva bikurenza cyo nzi cyo bose bazajya batonda umurongo. Ewe we mama bwahuye n'umugongo wa mungu we. Wowe ntabwo warwaye umugabo we yakwemera ntabwo. Aha nta mpamvu yo kuburana n'imungu kandi ubishyize. Ese kutazi si aba baby igihe nababwiye ni ukuvuga ko batarimo baraza nanga gahunda z'abakobwa ubu baritinze mu birungo muri make-up ubu nanjye ndaho ngaho ndategereje sha nibaze turema akanama uriya mubyeyi yaranzengereje. Hey vugisha ukuri ese mwatinze mu biki nsuhuriza ese riri mwatinze mu biki hari ibintu twabanje gucamo inyuma ngahibaza Gabi wowe se wari mu biki nanjye nari ndibitira make-up ngana n'iriya ndaye yari kuntwara. Hagarara hano ko se ko ufite umushinga ndabigenza ne koko njye ibumoso wambwiye ko ndi umugore ngo kaba umugabo ariko nta njya kukwegurira imitungo suzi ko icyubahiro cyose naye nakiguhaye naye nakubwiye ko ari wowe ugiye kuba nyir'urugo ariko se buriya ntunkoresheje icyaha koko ariko nanjye nagusabye imbabazi. Hari ibyo mba mbabwira ngo buriya umugore ufata nabi umugabo atuma amuca inyuma. Ariko iyo ufite umugabo ukunyura ibintu se byo kukwica nawe iyo ufite umugabo undi se ubukikwisha ugira ute pore komera. Yereka iyo ufite umugabo ugukorera ibintu ukanyurwa iyo asimbutse arenze irembo ugira ngo agiye ahandi noneho ngewe warumbwiye ngo ugiye no kwihagarika urangije ujya sara niho wari ugiye kwihagarika. Dore ukuntu ibintu bimeze mu by'ukuri ntakubeshye pe ariko nagusabye imbabazi nakubeshye uriya mukobwa ndamutekuye uramwemeje ndamukwikiye byanyabya nansabye imbabazi byibuze se yakunyuze nkuko nanjye mujya wenda ngo mvuge ngo nicyo cyari gitumye ugenda. Iryo ni ibanga rya Guinness witangira kumbaza akasongoyeho ngewe icyo nzi cyo mbabwire icyo nabahamagarije man tugiye kwambarira urugamba man rwo gushakisha ikofi y'umusirikare man muri kino gipangu hajemo umujama man afite ifaranga ariko nyina ni isasa mukomeyeho wagira ngo niwe uzamwigirira. Gahunda iriho ni ukuvuga ngo urugamba tugiye kwambarira ni ukureba iyo kofi y'uwo mujama man tukayikoraho uko bikwiye nyina tutamwitayeho kuko isaha uyu munota nimba abandi bambara urugamba bakajya kurwanira igihugu natwe urugamba rwacu muzi ko tururwana dushakisha ikofi tugerageze uko bikwiye murabyumva. John afite amafaranga se umukobwa ndumva ndamuhaye basi none basi uzamusubiraho ubu ntutumye imbaraga z'iri joro nagomba kuba zose nzitakaza. Oya nta kibazo nanjye ndakuruhura gese wumvise ko mfite imbaraga sibyo basi mbwira ikintu ushaka ibintu byose narakweguriye mbwira ikindi kintu ushaka nacyo nkiguhe ariko wowe kuzongera kunca inyuma ni igiki ndagihiga nkizane ndashaka kuntuma amata y'intare ndashaka untekera ubugari bwa Nito ubugari bwa Nito yego na kigozi ibyo ntabwo nigeze mbirya nkiri umwana ubugari bwa Nito Ukuri sawa nta kibazo ndabikora pe ahubwo se reka nkubaze ngambaze uriya musirikare uciyeho we aba muwe muryango hano yoroshye ariko nyina uri hariya mana we man isasu rimwe ryaka kandi ritwika reka tufite umurya amafaranga wowe uri seriye yuko man urebye nyina ukareba n'umuhungu afite nta naho bahuriye ngende tayari man reka mbabwize ukuri isaha uyu munota buri wese abyuka afite isengesho asenga sibyo indabyuka ivuga ati ndebe ingo zidashyitse zihirime nanjye nzifatishe yego uwisanduka abyuka asenga avuga ati bapfe nanjye ngurishe urabyumva uwindoda abyuka avuga ati imyenda icike nanjye ndode natwe rero ibyacu urabizi turabizi neza ko imbeba iyo yishyirirwaga ko co dufata natwe tugiye gufata twe turiteguye ahubwo se umusore urabizi neza ko akunda abakobwa hey. Uciyeho ibyo ngibyo, ariko ndaza kubigusobanurira tugeze Hari mu umusirikare Oya, uciyeho ibyo bintu turabiganira tugeze mu rugo. N'ibikapu. Nyine ndakubwira ibyo byose kuko ntabwo Oya. nigeze mbikubwira. Taba wangambanira. Ntabwo ari ukukugambanira, chéri. Nyine aba mu wuhe muryango muri Ntabwo aba muri uriya muryango, aje mu rugo, yabaga ku rugamba, aje Ngo? kugusura. Ii, ngwino ahubwo tugende mbikubwire, nibyo nashakaga no Mama kukubwira. yake na muzara mama. Ii, ambara ahubwo tugende njye kubigusobanurira. Njyewe ninjire mu nzu irimo igitero cya gisirikare? None se urabigenza uturamuhungirayo uriya ko ari umwana wanjye, ko ntenda kumujugunya ko uruza aje kudusura? Tugende mbigusobanurire. Umwana wawe? Ii, Kutambwira. mbese tubana, ntabwo nakubwiye ko mfite abana ariko ntabana nabo? Ako ntiwigeze umbwira ko ufite umwana w'umusirikare. Ariko wemeye ko mfite abana mbere y'uko tubana, nakubwiye ko mfite abana. Ahubwo ikosa ryahabaye, ntabwo wigeze umbaza ngo abo bana babaye, ngo mbigusobanuriye. Nyine watakayemo nanjye ntakaramo, dutanamo nyine, by'abana ntitwabivuga. Ariko kuba uwa mbere aje, ko kuri kuvuga uriya wenyine se? Hazaza n'abandi abakobwa se ko bataraza? Nakubwiye ko mfite abana bane. Man, nabonye asa nk'ukomeyemo, ariko natwe muratuzi. Ibaze neza yuko, man, umukobwa uko yaba ameze kose nicyo kigusha cya mbere. Wibuke ko na Samusoni yari akaze, ariko yagushijwe n'akantu k'amafuti k'umukobwa. Twese turi bane, natwe urareba uko tumeze. Arakakayemo, ariko azana iby'ibintu byo kwikomezamo, ariko natwe muratuzi, sibyo? Kandi namwe muriyizeye, isura aba yatunyuranye. Gahunda tugiye kuyikora gute rero? Gahunda iriho noneho si nawe gusa, ntanababeshye, ejo bundi nyina yamfatanye na se. Ngo iki? Urumva ari ibintu byoroshye na se. Papa w'uwo mwana? Man, ibintu byose biba biri, man, sinzi nyine, nafashe imbeba zose nzifatira hamwe. Adeni yaba umwana yaba se, bose ni abanjye. Ariko nyine ejo bundi amfatana n'umugabo we. Mana, usibye ko ari Imana yakinze akaboko. Icyo kintu wahakana ko ntakikubwiye? Arakimbwiye. Ehe, ariko kubera uburyo wari ufite ihwama, nanjye nihwagariye nifite ibirarane by'imyaka 6, ibyo by'abana ntabwo byandebaga. Ko nagutegura. Sha, waranyemeje, siyo mpamvu uri kwiruka nkakwirukaho. Nakuvutiye. Sha, wumva mbona uzajya kukuntwara ahubwo nzajya ninaguhe. Uzi ko nagucumbye nkajya numva umwotsi uzamuka mu mugongo? Nese sinari navuze ngo ibirarane by'imyaka 6, ngo uzajya ukuramo kimwe, urangije umbere ibamba ugikuriramo Tugende chéri, tugende. None se? Ariko wabona umwana kuri yawe neza ugira. Umva se. Natwe inyuma se. Tugende chéri, tugende. Ahubwo tugende, tumye numva ngushatse. Eh? Tugende. Tugende ariko. Chéri, nawe. Reka tuze dukine mabigibigi marega, mabigibigi marega. Ahubwo ibintu uriya mukobwa anenze ko mfite inda, niba iyo défaut nawe warayibonye, umbwize ukuri nshaka icyo nakora. Ibyo bintu narindi hafi kuzajya mujyana muri siporo. Hari siporo bakora, sibyo? Yitwa ngo iki se? Ni abdominaux, nayo irazijyana. Abdominaux? Hari n'iyindi Noneho bakora. rero ndagira ngo ushobora gusanga ahandi hose nuzuye. None se ubundi ko njye nkwemera, ubwo bufite n'ubwiki? Iyo nda ntacyo yantwaye. Basi banza unyere ukuntu iyo siporo bayikora. Hagarara hariya, tuve ku iki kidobyo, hagarara hano. Twambwiye ko ari isasu, ntiyarapfunyisha. Yego komana, ariko ubona kizuba zuba njye noroshye? Ntago noroshye, kandi nanone ntago ndi ya nsina ngufi isoromwaho na burundu. Naramubwiye amereze préavis, nsohoke muri iki gipangu, mbone uko nanjye nzajya nisanzura mbakora. Ubwo préavis kandi warishyuye umwaka? Man, njye nanakakira préavis kugira ngo bajye bayobora iwanjye, kuko hano ntago nisanzura. Apfa kwinjira gato akaba arihagaze hano. None rero ubu turamurya amafaranga gute? Turabipanga gute? Turabikora gute? Gahunda iriho, man, tugiye kugerageza, man, uwo mutipe tumwitwe nyine. Okay, then ndaza kumuhamagara, ndebe ikintu cyamukurura, turebe ko twamwinjiza muri ino nzu. Namwe mwitegure kuba twahekenye inyama. Rero, Turiteguye. Man, Twiteguye kumurya amafaranga. Ahubwo mugire mujye ku mavi musenge ya Satani y'umukecuru wamunzwe ataza kuhatunguka. Ariko Satani ninde urushaho? Mva rero, ahantu hose njya baranshima, ariko bakanenga inda nkuko nabikubwiye. Ndagira ngo unyereke wa muti wari uri kumbwira urwanya inda. Ni umuti nakubwiye se, ko nakubwiye ngo hari siporo bakora inda ikagenda nkaho yacubutse ijya dore igiye kumanuka ijya ku iboro. Iyi nyereke ntacyo. Nyine hari siporo bakora nyine inda igakomera, ikaguma hamwe, ikanashira. Siporo yitwa ngo iki se? None se ubu ngewe ubona do wamenye se ko iyi nda yavuyemo abana bane? Kanda wumve n'inda yanjye irakomeye ngewe. Ntabwo. Ariko siko ari byo. Njye ndakomeye do reba ntanda mahwane. Mfasha. Rero ntabwo ngaho mbwira rero nanjye uko nabigenza. Reka nze nyikwereke. Aka nambike ingofero twagiye. Icyo kintu nanjye nakikugaye ariko kindi. Ku buryo ndigenda. Itonda ariko ugira ubwira nk'ubwa ariko pare. Pare. Dore rero hagarara neza. Witanyura cyane ntacyo. Yego. Twagiye. Nese kuyatama. Twagiye. Narambuye. Irambura amaboko neza. Yego. Yashyira imbere yawe gutya. Yego. Aha. Okay, yagumishe gutya. Hanyuma yakomeza umve kakomeye. Yego. Noneho buretse ubanza undebe. Banza undebe rero. Ntago mpera gutya. Wowe umanuka gutya ariko hano ukashyira inyuma. Nkabunuza. Ye, maze nubimenyera uzazana n'amatana n'amabi. Wambonye? Wambonye? Yego. Okay. Turaye tugendana noneho. Tugendane ni baba. 1 2 3 4 5 6. Dekura. Ntagaruko. Ego hoya wihena ariko kuyanura umugore. Abagabo b'inkozi zibi. Hagarara neza mbikwereka. Hagarara neza ariko. Funga niyo kabutura. Ni farumasi. Nyanagira ntacyo. Mana kukwigisha we. Naharambuye. Narambuye. Ariko se. Okay. Manuka gake. Manuka. Njya hese. Manuka uze nkugera hasi nyine wicara ngaho manuka. Manuka. Ikintu gicitsemo kabiri. Manuka ariko Yego urumva. Bo twagiye none twagiye. Erega eguka. Do. Kugira ngo igende nuko ikomeza yikomeze. Ishonjeshe mbese ture. Ishonjeshe cyane. Naheje. Aha twagiye rero. Manuka. Ariko ubundi ndangiye nta kintu ntwaye kitakubuza gukora ibintu. Banza undebe hagarara undebe neza. Warebye. Reba ngewe. Warebye. Warebye. Apo nanjye tugende twagiye. Warebye ngaho ugenda. Twagiye. Uzagenda ubikora gahoro gahoro. Ahubwo tujya gukora ibi. Tujye muri mitakazi. Yego umuntu sha. Ubundi yajya nkubita iminota 40 none najya nkubita amasaha mutoza. Ego sha. Aho ujya ririya banga niryo rijyanenda nanjye ndajya nzikora ndebe ko byakunda pe. Iyo mundaze arajya nkubita umva yabipaga 40 none hagiye kujya nkubita ki isaha yose. Oh my gosh, siporo kirenze. Reka kara gacece bagakundi. Niyo mpamvu bagakunda. Ukora ko umva naga sportif karakazi. Mama yake. Nanjye ndajya nkora iriya siporo ndebe ko nagira mu nda nkahebe. Iriya nda yambangamira. Ariko nta muntu ureze nanjye nzi neza yuko ari ryo cyazo negereje. Mana yanjye iyi siporo mama. Kajya mu rugo. Mwana wa. Ni karibu rero Rwanda rwose. Turaho amahoro. Namwe iyo mwari muri muraho. Ya tumeze neza nta kibazo ibintu ni amahoro. Ariko desi warananutse mwana wanjye. Ose harani mu misa narindi. Ariko nanjye nabaga ndaho dore amavi yabaye nk'ayihene ngusengera. Yewe narasenze ndashekuza yewe. Ariko Imana yo kabyara igeze aho iranyumva dore irakungaruriye. Noneho wa munsi rero nguhamagara. Nkajya mcyonda gukabyonda nkumva ntibivuga. Mutima wararagugira gutya. Noneho ukimbwira ngo niba ngo mwari muri ku rugamba ngo bari kukurasa. Nkumva nibivuga ngo pa yaba data wambyaye we. Yawo maze amabere akajya yikora atonze. Burya naraje mfukama dore nkweretse amavi yabaye nk'ay'ihene dudu inkokora zirakoboka. None Imana ishimwe irakunzaniye mwana wanjye. Mwari muri aho. Urya munsi mw'Imana yakinze akaboko. Yo undi nyine byari birangiye. Birangijwe nande? Na telefone yari urimo bamamagarisha. Ndarangara gato aduyi yaranyivuganye. Nawe wageze aho uragipyonda, ndakomeza ndashora ndapyonda nkashyira ku gutwi, nkashyira ku gutwi. Ndavuga nti ubu noneho baramurangije ntese ko atakivuga. Nuko ndaza ndapfukama ndasenga mpamagara yera nkagira ngo ntiyumva, ndambaza ryangombe ry'ababindo yewe umva ndasanga ndasheguza. Nuko ndavuga nti reka ntegereze ngiye kumva numva biraduduye, ndebye mbona ni wowe mwana wa. Urabizi mukecuru hariya ni satani. Ngo ni satani, ni satani nka bindi. Ubona kuba muri Kigali byoroshye wowe. Niki cyamagarika ko ushaka amafaranga? Naza ahubwo mwereke uko inama zambarwa. Hase tumwereke. Ni umukecuru mubi. Mwana wanjye yo, mwana wanjye. Ariko se ubundi ibi bintu biriya bibundu niba ari ibibundu niba ari ibyo mukoresha wabibahaye kwigumira hamwe ukabahamagara kutazasubirayo. Ruriya ni rwo ruhinja tuba dukikiye. Umushyitsi se ko namumenye? Umushyitsi se? Ariko abana b'abasore namwe ubwo nubwo ndimo nkubwira kera habayeho ubwo gutwi kumwe kurimo kumva ibyo mvuga ukundi kugatekereza ko uyu mushyitsi. Nasize tudakunda kugira abashyitsi cyane, ariko ndabona uko biri hasigaye hagerwa. Mwana wanjye rero buriya urabizi uko nabasigaranye muri batowe n'abashiki bawe. Dore bashiki bawe barashatse, urabizi ko ari wowe bucura. Ntawe urangije ujya ngo ku rugamba ngo guhagararira igihugu. Nanjye mu ntaha ndagumya ndaduduza agahinda kanyicira mwe iyi nzu. Nagezeho rero ibyo kuba jyenyine mbona bibaye nkaho binaniye, nuko nitabaza uyu muvandimwe bundi we dusigaye tubana aha ngaha. Ni umukozi wamwitabaje n'umukozi. Wesha ntabwo ndi umukozi sha. Oya se kandi nawe ntabwo ari umukozi, yagiye mu cyimbo cya so. Ubu niwe mugabo tubana aha ngaha. C'est ton père. Oui, d'accord. Oui. Sinzi ukuri bubyakirira, ariko murabona ntabwo nari kugumya kuba jyenyine. Ejo bundi dore ikintu cyananteye kuba namuzana ngo mwiyegereza mbe hafi. Yohana ntabwo muzi. Yohana wa mugabo wari warapfushije umugore nawe agasigara. Dore Yohana byaje kumubaho. Abakobwa be nabo baje gukura barashaka. Ngo umwe ashaka iyo za Kibungo undi sinzi ngo iyo yagiye kuba iyo ngiyo ngo nimba ari za Bugesera simbizi. Yohana asigarana. Yohana ntabwo yaje kurwara agahonokera mu nzu, Yohana agapfa ntibabimenye. Baramuhamba. Ntibabimenye ngo isazi zituma ku idirishya. Reka nanjye navuze ngo ejo ntazagwa muri iyi nzu ugasanga nanjye isazi ziratumye nuko. Ngayo ngoko. Ni karibu nta kibazo. Abuzukuru bawe se iyo ureba mukuzi ukamuzana akakwegera. Mwuzukuru se wa mwana we. Byari kuba bitwaye. Uwo mwuzukuru ko nshimye ko yanzanira udukwi. Uwo mwuzukuru akanyakiriza muziko nkamutumutuzi. Se ibindi nabimutumara haraho nta mutuma uwo mwuzukuru. Erega mwana wanjye umenye ko napfakaye ndi muto. Aho kutamutuma nyine ngo bikunde ni ku rugamba kandi nakugiriyeyo. Oya ntabwo ari ngombwa ko kuvuga kari mururi. None se nkubwire naho inka yanteye ihembe. Ubwo hari ibyo atari gushobora uwo mwuzukuru, none se ntibazaha bakamvomera bakagenda. Tonto banyita Hope. Nanjye nitwa Umushino Merenye. Niko nitwa, niyo mazina yanjye, nkaba ndi nkomoka ibushi. Ni umunyacyangwe. Umushi w'igihagararo w'igitinyiro w'imikaka. Ko nshimye se ko wenda mukecuru yakuzanye hano mu rugo ngo mufatanye mugere aho mugera, kaza usanga ku byo data wenda yaba yarasize we hari icyo wenda mwongereyeho kugira ngo mukomerezeho, cyangwa waje guhanura ibyari byarazamutse. Wamumbwiriye mwana wanjye rero nubwo umusanza aha nta gihe aramara aha ngaha gusa nayo namubwiye ko mfite abana, mubwira ko mfite abakobwa batatu n'umuhungu umwe, ariko akaba ari mu kurwanira igihugu, yagiye mu butumwa bw'igihugu. Mubwira ariko ko aho azazira azamubura. Rero ntabwo turamarana igihe, ariko mu bitekerezo numvaga afite, yari afite igitekerezo ngo cyuko ngo tuzasezerana tukajya ku murenge. Nkumva rero ko twazajya ku murenge namwe mwaje nabashiki bawe nendaga kuzabahamagara, ariko sinzi nimba uzatinda aha, sinzi igihe baguhaye ko kingana, ariko turenda kujya ku murenge. Sasa aho ngaho hagati aho ngaho mu bwoko bw'amasezerano numva musa nkaho mufitanye se Mu moko y'amasezerano akunda kubaho, mufitanye ubuhe bwoko bw'amasezerano muzagirana kugira ngo mubashe kuba mwajya mu murenge musezerane? No, tuzasezerana rivanguye. Muzavangura? Ye. Ni ivangamutungo risesuye. Ye, niko babyita, ivangamutungo risesuye. Nawe yarabinyemereye, ni ibintu twabanje kuganiraho. Urabona yaza nsangana ibyaso. Ngewe rero bana banje ni abagore inshuro nyinshi bashukwa, ugasanga abagabo barabashutse ngo duseze. Reka manze gane no papa. Muzavanga se muri make nicyo ufite muzaheraho kugira ngo mubashe kuba mwakomeza, natwe mudusigasire kugira ngo umuryango utazasenyuka. Ufite iki ngo muzakomerezeho? Ya, urakoze wa muhungu we kuwenda ko mu mwanya wo kuganira nawe. Ubundi bajya bavuga ngo ugiciye inkondo si ugicundiramo. Ikindi kandi umutindarira ku munyagasani cyangwa se umuzimu, kimwe muri ibyo. Wenda uri umwana ntabwo uramenya ikinyarwanda gisesuye, ariko wenda ngendeye ku kibazo warumbajije, ntabwo twabura ibyo tuva. Ubuse twaba twamaze kuvanga amaraso, ibindi byo by'ibyondo biri aha ngaha, ntabwo ari byo. Igikomeye twarakivanze. Nibyo nyine ndabyumva, aho turi kumwe. Amaraso yavanzwe mbere yavuyemo ikintu gifatika aricyo twe. Icyo gifatika rero aricyo twe gifite aho bagituje, ariho we wajuze. Hanyuma rero wowe ayo maraso ushaka kuvanga azatura he? Ushatse kuvuga se nk'umwana tuzabyara? Ushobora kuba atari n'umwana muzabyara, ahubwo ayawe yo azatura he mu gihe muzaba mwamaze kugira ute kuvanga ivangamutungo? Niwe wanzanye wamusobanurira. Mwana wanjye ndumva uri ku kintu, ndi kumva aho uri kotota ujyana. Buryaga imbeba yotota umuhini bikarangira iwumaze. Ahantu uri kotota ujyana ndumva biri ku bintu bijyanye n'imitungo so yasize, sibyo uriho? Rero wigira ikibazo, wigira impungenge. Ntabwo ndingegera. Uyu mugabo njya kwemera kubana nawe nuko nari nasanze atari agaserebende, ntabwo ari imbobo, ntabwo ari inyarubariro, ntabwo ari uwo tuzabana ngo ajye gutoragura. Nawe afite ibyo akora, ariko rwose hejuru utaruhira uhamagara na bashiki bawe mukazana intambara. Ntabwo iby'imitungo ya so ntabwo ari byo turiho. Mfite akazi, ntabwo ukora iki? Arakora akazi kawe. Afite arakora kandi akazi ke karinjiza rwose. None se ajya urumva nari kujya kwirahuriraho umuriro? Ntunze se ko ndi nyirakababisha. N'urugero nkora muri Minisiteri y'Ubutabazi, umutungo w'igihugu, iterambere ry'abaturage ndetse na tekinoloji. Yego. Niyo minisiteri nkoramo. None hari ducyakweretse se basi ngo hari utwe gusa urumva nari gupfa kumwemera gusa ngo tubane. Hari igitwe n'urutwe rusasha. Umva naza gutyo. Ushingiye uko wasanze urumva ari cyo uzahindura hano mu rugo? Bo ikintu nshobora kuzahinduraho, hano nshobora kuzahindura zino nzu. Bivuze ngo wazubatse yazubatse nabi. Nazamura nkakuramo nk'amagorofa nkagira etage. Data wasize yubatse gutya yarinjije. Oya ntabwo so, ntabwo kameme, nta mugabo yita ndinjije, kuko umugabo wantegura nako wateguye ibintu byageze ku hanyuma aha nyine ni hatuzaterekamo amataje cyane rwose. Nzahafugurura byose mbivaneho, nzasenya byose mbivaneho, nzamuremo yubake inzu igezweho 23. Ntabwo wajya gusinzira se muri iyi nzu ngo wumve umeze neza ku buryo yayisenya kubaka gakondo. Ariko mwana wanjye ahubwo nyibutse inkwano nayihande. Ubuse urateganya kuzamuka ngahe? Se kuko inka ntabwo tuzazemera nitwabona aho tuzororera. Yego mwana wanjye yarakuze. Urashaka gukosha nyoko? Urashaka gukosha nyoko? None urashaka ko muguhera ubuntu? Azankosha umwana wanjye. Muguhera umwana ukosha nyoko. Yahaha azankosha ye. Ibyo bintu twarabivuganye nkubwira. Muguhere wijyanire. Reka. Mbo. Yomba ugenda ntubusanze naragiye mba naragumya. Ngiye ko waragiye daje. Yega yashatse kunshuka ngo mvana ngo njyane ngo sinzi yajyaga kuntuza. Ni agatego nari mushyizemo. Ngo ndebe ko. Ndebe ko abonye ko data yari umugabo. Yari umugabo nkanjye. Tubwire uzatanga twumve ko wenda hari kimwe cya kabiri cy'ubuzima bwacu uzaba urengeye cyangwa se nkurikije ukuntu numvise nyoko anurira. Sha nyoko ni ubutamu. Sha nyoko nta nubwo twitonde mu magambo urakoresha iryo jambo rya nyoko ntago ndikunda cyane. Mama wawe ntago ndikunda cyane. Mama wawe ari we mugore wanjye. Nkurikije uburyo ki tubanye ariko tubanye n'uburyo meze tubivuge mu mvugo ya Kinyarwanda tomoye uburyo tubanye n'uburyo nkubaha. Nzaba 150,000 by'amanyarwanda ni amarundi ni amakongomani ni amaki. Urumva ahantu hanyuze havuye abana bane warenze 150,000. Urumva ahantu haciye abana bane hagomba no guca umugisha. Yego mwana akavamo n'umusirikare urwanira igihugu. Yego rwose akakurinira umutekano. Mwana wanjye rwose mvugira atazajya haruka kumpesha agaciro. Ariko siko ari byo. Mwana wa iyo uryamye nusinzira. Umva mwana wa ndakumva cyane. Nanjye naterwa ishema nuko wajya umpamagara papa. Nanjye ngaterwa ishema nuko bajya bavuga ko utinjiye mama. Yego rwose mwana wanjye. Urumva ibyo bintu birumvikana cyane. Hanyuma rero urwo rusenda ushobora kuba nari ngutunguye urebe ukuntu rukuba nk'inshuro wenda nawe uri umuntu mukuru. Ndakeka wenda iyo atari imisatsi y'ibigori yakuje mu mutwe ugomba gutekereza nk'abantu bakuze. Shaka nuko kwinjira suvuze mushaho. Ako ngako niko gakurugutura umutima wawe ukabona ko winjiye mu rwubatsi. Urateganya gusubira se mu kazi ryari? Igihe uzaba wamaze kundambirwa nzagenda. Ntabwo nakurambirwa, ntabwo nakurambirwa. Okay, sasa noneho we bitekerezeho neza umenye igihe uko uzabigenza n'ikintu gikwiye. Mu gihe narahamagara wenda abavandimwe ngo baze tubikemure, humura nzagenda. Ariko nyine mbasige mumeze neza mutuje. Iryo ryitano ryawe nkari gukubita. Waretse se nanjye nkari gukubita mu gihe usubiyeyo nkarigira itike ukajya kwitekerezaho ukazagaruka. Niba nagoranye dadi wanjye afande wingora. Ntabwo nakugora. Ntabwo mama ari indaya ndi kugurisha nta nubwo yatunaniye kuko wasanze aha hose imiryango irahari myinshi. Ndakeka umuryango wa mama makeya ntabwo yajya munsi y'ijana. Uzanyemo twa dusiyasa twa gisirikare. Ariko ubundi nta kintu wabona wakwishyura umuntu ntacyo, ariko nkurikije agaciro ka mama wawe nuko muzi reka iryirindwi. Sasa nanjye sinshaka gutera mama agahinda. Ndagukubita iryirindwi. Ntaho nshaka gutera mama agahinda, arakuze akeneye umuntu umusazisha. Yego mwana wanjye. Nubwo ndi muto mu rugo ariko ntabwo ndi gito wo kujugunya ibyo mbonye. Niyo mpamvu ngiye kukubwira wihangane. Numvishe ukora no muri minisiteri ikomeye cyane, minisiteri yo kuvanga ibintu. Ukaba uzavanga aya manegeka yacu ukayavangamo etaje izamutse. Basushake wenda nka 3,000,000. Yego rwose nanjye nibyo natekerezaga mwana we. Uzi impamvu? Nyine nawe urabizi nk'umuntu mukuru ntabwo nirwa nsubiramo kuri izo 3,000,000 nari nshatse kuvuga. Iyo ni phone yanjye isonye. Simbizi njyewe yanjye nabiko. Okay, kuri izo 3,000,000 nari mvuze ntibigorane. Okay mama, tuvuganeho gatoya mbere yuko ngira ahantu nsimbukira tubanze tugire utuntu tuganira wenda musigare mubyumvikanaho ntacyo bitwaye. Ushaka kujya kwibara? Nsanga hanzeho gatoya ntacyo. Ariko wibuka ko nakubwiye ko witondera abakobwa binaha. Oya abakobwa bo ntabwo barusha ubwenge, ntibarusha kugeza n'uwo neta ngo ni umupangayi yarakomereye nabi. Erega nawe warakuze ubamo n'umusore mwiza, ntabwo nari nzi ko wakura. Ma reka mbwize ukuri, yabonye umugabo amukeneye, icyasabwa cyose yagitanga ku mugabo we. Ubu reka tumumutware. Inde? Tumubabaze. Uvuga nawe uzi dada. Ngiye kizuba urabizi ko ndi umushizi w'isoni, ariko nageze aho ngaho ntereka agapira hasi, ariko uko biri nanjye ndi umva. Uba agakecuru kamwe turi abantu batatu. Kahera ese ahubwo kavuga. Umva noneho gafite igikara karagiye karamungwa hahandi nawe ubona ko kamunzwe. Arebe igikara cye arebe n'inzobe yacu ariko karaho bihuriye. Ese wamugana aricara yige. Ese wamugana reba ukuntu tungana, reba ukuntu twe tungana. Cyo babiteze ni byiza. Abonye mwicaye nk'abantu muri mu nama, numva nanjye nshaka kwicara ngo numve iyo nama muri. Inama turimo ni y'abakobwa nkatwe, look at you. Okay. Nyine nanjye nshaka kumva iyo nama. Ntabwo ikureba, urakuze ufite kujya kuganira n'abakecuru bagenzi bawe. Ariko umuntu ukuze oya umva muko ugende gake utongera kuvuga iryo jambo ngo umuki. Urakuze? Okay. Bwa mbere ari umukecuru. Ngutuke. Ngutuke. Nuka. Umukecuru ni nyoko na nyina wa nyoko na nyoko wanyu na nyogosenge na nyogokuruza. Ntiwongere kuvuga ukundi waruvuze. Ndakuze. Nakubwiye look at you. Iyi nama ni abakobwa nkatwe. Dufite inzobe dusa neza. Yego. None uje gukora iki? Ndakubaza none se nsubiza. Na kera byahoze ahubwo mugiriye ubuntu kuko nkuze. Ndashaka kumva iyo nama hanyuma ntagikureba ndangana na ba nyoko bababyaye nabagira inama mama wacu. Kwebwe inama ni iyacu abana bato nkatwe ntagikureba. Akureba ukuntu twebwe dusa. Wana dusa nkawe. Reba icyo gikara cyawe urebe n'inzobe yacu. Reba uko duteye. Harya ngo uri isasu. None se ngo nuko nkuze mwageze ngo ibyabagize gutyo. Njyewe ntabwo mbizira. None nuko mwavutsera. Ayiwe umva mbabwira, umva nkubwire wenda we nari wowe ufite akanwa karekare. Abandi bo ndumva Joanna we tubiziranyeho nizere ko uranze. Ubwo Imana imanutse ko atari uko mwavutse musa byose kari ibyo bivuta mujya kugura muvangavanga by'amoko 10 na kangahe bamwe mukaba umuhondo ahubwo cyo ko bamwe mwagize amahirwe abandi baba ubururu bakaba icyatsi bakamera nka Rayon Sport. Nta birimo inzi. Ngende naturel mami. Yego ye. Urayangurira se ubundi. Hanyuma aya mafarasi ate ubwo ko babarebera aha ubwo bukonje burasa bute. Look at reba. Yewe ariko wemenya ariko usara ariko suyu uyu ko nduza hahirabuye ko ndeba ubukokora wagira ngo muri bya bindi bisiga. Ese mama reka nkubaze uzanywe n'iki hano? Umva mbabwire. Nimwumve ndi kurajwa gutyo ngo mugire ngo ntabwo nabumvise. Yego Joanna. Icyo dupfa ntukizi sinaguhaye piriyave cacaka ngenda gake naguhaye piriyave dupfuye umwana wanjye ntiwashirwa dupfa umugabo nishakiye mubona mubabaye mutanga hiryanjye ariko umubonye urashyuhaguza ngo ugiye kumuntwara. Ubu rero reka mbabwire inama zanyu nazumvise nabumvaga ngo muri ku mwana wanjye umva nkubwire narakwiyamye aricyo cyatumye nguha piriyave. Yego none nari ndimo mvumvira ngo umwana wanjye ngo yavuye mu butumwa bw'amahoro ngazanye amafaranga ntagazanye amafaranga yo kubaha murumva neza mwandaya ngo warambye ngo muri kimwe muri ndangamirwa muri ndangamirwa. None se urashaka iki ubundi? Ahubwo muri ndangamabyi tubwira iki kugenda njye mbiyamye ku mwana wanjye subutu mukanyemo. Ariko reka mubwize ukuri umwana wawe wowe azakwirongorera nka nyina. Nabwiye Joanna niba yaramukunze azaze tubyumvikaneho mumuhe neza twabyumvikanyeho kuko ni umwana wanjye nyine ariko nzamushingira uwo nshaka. Ariko reka nkubwize ubwo rero ubu muraje murabicara wige n'ukuri umva mwabunyo mwe icara wige umva ntabwo mushaka mu rugo rwacu ntabwo mushaka pe kwirarira ni kubi kandi urabizi mvugira aho ngaho. Nese uragira ngo bigende gute? Nyine ukuntu bigenda sinzi ukuntu umugenza sinzi aho umucisha wamutwara mu ngobyi wamutwara muki nshingiye ku rugamba mba mvuyeho ntabwo naza no ku rugamba rw'abagabo nk'uru rugo baza kudutegeka baza bagira ute never. Uri kumwangaza ushingiye kuki? Ako se reka nkwereke uko bizi koko Vianney yaguhaje ntiyaguhagije uko bishoboka. Murabizi turakundana kandi wenda kubaha ibintu byose mbikora ku gihe uramusaza nagende pe. Ariko abana b'iki gihe mwabaye mute? Ubwo ngo no guhagarara ngo ku mitungo ya so. Umva nkubwire njyewe reka nkubwize ukuri uwo mwana wanjye uri bucura bwanjye urabizi ko ngukunda ariko imyaka namaze nihinga Nkabarera mugakuri so abantanye muri impinja muri ibibira, ndabarera murakura, bashiki bawe barashaka bari ku bagabo babo bararyohewe n'ingo zabo n'abana babo, nanjye ndaho ndigaragura jyenyine nagiye kwifashisha uriya mugabo byaranyobeye. Jewe aho kugira rero ngo uriya mugabo mureke, uzaze ugume mu mitungo ya so, nagenda ngashaka n'iyindi, sibyo? Ariko mama reka oya ntacyo, reka tubyanzure gutya. Reka nkubwize ukuri, bajya bavuga ngo irya mukuru riratinda nirihera, ariko iry'umwana ryo risenya urugo. Ndakubwiye ngo umva nkubwire nkubunurize kandi jewe murabizi kuva na kera iyo umuntu atumye mvuga nabi nyine nkavuga n'akari murori. Narabareze, ntago nigeze mbazanamo umugabo, ntago nigeze ndya ibyaso ngo bijye kwandagara mu mubi mbobo. Rero aho bigeze, niba narifashishije umuntu mba hafi mwese mwaragiye, ukaba uvuze ngo ntumushaka hejuru ngo ya kiriya kiruri iso yansigiye, ubwo nyine nta kibazo, ngaho gumana kiriya kiruri cya so, ariko uriya mugabo ntago namureka. Mama umva tongere, umva tuvugane, tuvuge ibindi utambuza uriya mugabo, ntujye kumbuza uriya mugabo. Okay, turambika akarago duhangane cyangwa nigendere njyewe mbasigane. Njyewe ndakubwiye ngo njyewe nyirangare, aho kugira ngo mbure uriya mugabo, aho ngejeje ndahazi, aho kugira ngo mbure uriya mugabo hejuru y'ikiruri so yansigiye, uriya mugabo si imbobo, nagenda tugashakana ibindi ariko ntamubuze. Umwanzuro wanjye nanjye aho kugira ngo arubemo nzemera ndyikozemo. Nta kibazo, nushaka uzaryikoze mu mutwe ugende. Umugabo ni umugabo sha. Ariko ye, ariko uziko nihagararaho ngaho ndebera iriya mbesire y'umuhungu iragiye ibikoze bashiki be babazaza akaguru bakamanitse amahembe baye. Umva sha, aho kugira ngo nanjye mbure uriya mugabo, ayiwe njyewe nyirangare, umva nabireka byose mukabisigara mwambesire. Erega nta n'isoni, ubunyomura murabwogeje muza kubuteneka ahangaha ngo inyama bingira bahamagaye ngo muri indangamirwa, muri ibikatamabyi, muri indangagaciro. Umva mbabwira ahubwo sibo wakabibo wenda washatse cyane. Umva Joanna, umva we, iminsi yawe isigaye ni mike ngo apiriyefe. Ndavuze ngo ubwaho tuziba wakabiwe, wanshinze ndabona nawe washagutse cyane. Umva ndavuze ngo Joanna nuko naringiye n'ubundi, ariko iyo babibaye ndahangana afite gahunda. Umva ndavuze ngo iminota 10 nongera ngasanga aho ngaho murabona ibintu birakomeye Joanna. Ntabwo nakubwiye ngaho reba nyine cyo ni ingare yagaye. Aha ni wavugaga yuko byoroshye kutavuze nari numiwe, wari wumiwe se n'umuntu ngo yari afite ngo rekaze ese umucacu nagiye umukireka tujye kuri mutipe Adena garuka se yagiye. Adena oya yarenze buri gatumye tujye kuri mutipe. Umukecuru umeze kuri reka hanze ndebe ko yagiye wavuze wanza agarutse ndebe. Se buriya se wuje umukecuru sinabikubwiye. Umva kuriye muto muze tugenda ndeka twahaguruka twigendere. Muze tujye kureba kara gahunda kiyo. Meze neza nta kibazo. Se ko utavuga nawe uba wiriwe muri izo nzu zanyu. Meze tese shane fresh nare. Se wape kuba uri mu nzu wajya usohoka ukavugisha urubyiruko mu ngano. Shamba naniwe mwana, mba naniwe urabizi nyine, it's long time nari hano. Urumva biba bisaba ko mbanza gufata umwanya nkaruhuka. Okay, none twifuzaga nyine kujoininga tugasangira. Tubara ntabwo njya nakunda amacaka ko biba bimeze gutya igihe cyose. Meze neza se? Oya ntabwo narakaye, sister se ko nabamenye ntabwo nsanzwe mbabona. Nanjye uzi ntabwo unyitaho uko bikwiye. Okay, abo n'abashuti banjye. Banyita bope mwe bamwita biki? Yitwa Riri. Riri wowe se? Yitwa Gabi. Gabi. Yego. Hari icyo watwaye se? Oya ndabona nta. Ndabona ntari. Ntari binyine tu. Ase hope mubaze. Ndi ubona uri umusore mubi. Kubera nuko mbona kenshi na kenshi wowe wigunze ntabwo uzaha abandi basore baba bari Aden buri muri izi nzu z'abakire uhagiye uba museriye basi ukaganira n'urungano. Erega bitewe n'ibyo umuntu aba yaranyuzemo nimba mbona Ubona ari umutima mubi se? Umutima mubi gusa. Ese ubona turi abakobwa bawe mwaye banza urebe. Then kuza tukaganira biba bigoranye. Oya nta n'ikibazo. Ajye umenya ko nta myaka 100. Ati yo sirenge mwayikuye. Nese ugira ngo hari ugomba kwiga kuko twebwe nyine uburyo tuba tubayeho nta nubwo tuyibara nk'imyaka 100 n'isegonda ubundi turifata nk'umwaka iyo tubonye rishize. Yego. Iyo tubonye rishize turifata nk'umwaka. Umusore mwiza. Njye nta nakwikundiye. Urakoze. Witonda umwana mwiza. Urakoze. Ariko ntawe n'ikintu ureba reba none wibatse n'umubiri. Wowe muravuga. Ufite ubwanwa bwiza, ufite umusatsi ufite n'urugongo. Nakwikundira. Urakoze. Nawe. None waduha karibu tugasangira se? Sha wapa ahubwo wenda numvaga naniwe cyane nari ndi kuruhuka nuko mvisha abantu bakomanze nkavuga ati reka mbanze ndebe abo bana bari bo. So oya wane se turakoza kuruhuka. Wenda reka mbanze nduhukeho gatoya ndaza kureba Joanna narebe niba muramukiri kumwe na ibyo ngibyo bihereye aho ngaho ariko ngiye hope ndashaka. Ase ntago nyizera se. Ndashaka kugira ngo nkubaze sibyo urabizi turaturanye kandi nawe uri umusore mwiza pe sibyo nta n'icyo uba wibwira basi. Oya nta n'ikibazo ariko bizikari bisanzwe ahubwo reka se nkaho nduhuka ntacyo turaza kuvuga. Ako ndagira ngo nkubaze ese ubundi umusore wake nimero yanjye mere nyine Mama waramwibagiwe. Mama waramwibagiwe wowe. Hari ikibazo kandi turi kumwe njye se ahubwo wazi sister akaba yamunze. None aba yahunze yigendeye. Mbese kutwirukanye wadaye karibu tugasangira. Numvaga naniwe nuko nanze kubasuzugura numvaga mukomanga ndavuga ati reka ndebe. Njye nkubaze ikibazo cy'amatsiko basi nansubiza. Ko abandi basore bari mu rugero rwawe nyine rungana nkawe babaza aho isi igeze babaza aho ibyana byiza biri then wowe imboga zarakwizaniye urazifata ukazizenjeka ntuzi no kuziminjiramo amazi basi ngo zireke kugira kuma. Wenda sometimes mushobora gukeka ko wenda nabasuzuga ariko ntabwo nabasuzuga. Ufite ubwoba. Basi reka mbanze ntuke Joa. Oya nsubiza wasanga inama yaragukandagiye basi dukure amaso uri muzima. Basi reka mwereke reka tuze kuvugana maze kuroga. Ubu ngubu ntabwo ndi gutekereza neza mu kanya haza kujyana reka tuvugane asigira gutya. Akundi reka tumureke. Nari ubwo nyine. Ariko bikurikirane Mary nyine gutya. Ntabwo mama wawe yaduha nimero. Iriya sasu nabonye. Makuru sha. Nzi ko kiryamye. Vugisha abo bantu ndaje. Wabyutse. Nari nje kureba abantu bakomanga bavugisha abo bantu. Yanze kuduha karibu. No, nanasaguza sha. Nawe sha. Meze bon. Meze neza se. Nyine. Tuje kureba Hope yanga kuduha karibu adeni ngo tuze kwaka nimero mama we kugira ngo tuze kumuhamagara. Bakazibona abana sha. Niko abigenje ate se? Niko sha wambwa imbwa y'umusegama niko sha wowe urabona ibyana nk'ibi ngibi unanirwa gufata ngo bitogose ukajya ngo ukajya kujwajwa uri gushinyika gusa. Ngo nyine ngo twake nimero ye mama we ngo kugira ngo aduhe karibu. Ese uko rero turi abakobwa bikuye. Niko sha. Njye baranda agasore kumukangara sha buriya mumbone gutya. Ajewe. Ndi igisore ndi. Mumeze neza ariko. Bo rero kambereke. Ndabizi neza. Ndamwekera hino. None se mwaretse tu nimwinjire mu nzu basohose. Karibu. Mbereke. Niko. Bo rero ukuntu ibintu bimeze. Njyewe ndi intahana batatu. Sibyo? Ntabwo ngiye meze nka bwoba bwa ruhabura umuyanda. Sibyo? Nta n'ikintu na kimwe kibaho ntinya. Rwose mu by'ukuri njye ndababwiza ukuri nta kintu ngira. Ariko umwe ashobora gucyura gaze, sibyo? Undi hari ibintu by'agaciro tugiye dufitemo hano. Sibyo undi agacyura telefone. Njye ndashaka amafaranga. Byose ni amafaranga, sibyo? Hanyuma chochote mnataka ntabapa. Enzi n'icyongereza sha. Enzi n'icyongereza. None rero kubw'iyo mpamvu kamwereke. Ufite ubwoba nzi n'ubwabiki. Yesu w'i Nazareti. Inkweto se uyu mugabo nizo yazanye? Zijya gucuruza inkweto bagendesheje? Ariko se izi nkweto ntabwo ariko baba bwari bwambaye izi. Ariko mana yese nijoro we ibaza nsanze bari mu nzu. Ngaho iyi ngofero saha nayisize. Iyi ngofero yari iri mu cyumba. Ninde muntu wayizanye hano koko? Ngaho agataburete kari mu cyumba ariko mwakabyaramo. Noneho uyu mugabo nsanze ari mu mabi muri iyi nzu. Ko nahita nyimutwikira hejuru. Nibigeze? Kureba nka mbeguruka. Wiriwe? Yego. Ngaho. Uri mubikiza? Yewe se. Ko ndeba amapantaro. Wayikuye amasabi yikuremo n'ubundi ndabona wari wabyambuye. Ndabyutse. Nsanga abantu mu nzu. Ariko reka nkubwize ukuri. Reka nijyane kuri wa musaraba ujya umbamba. Ujya gukora iki se wakoze iki? Nyine. Ko mbana ufite ubwoba wakoze iki? Ngaho. Yewe jyayo. Yego. Fayo nawe ngaho. Nawe jya ngaho. Taci. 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 Mwagame ku gikuta ariko. Umva bafate kuko. Ndakura ariko fata. Ndakura. Niwe bambe ku gikuta. Ndakura fata gutyo. Ntagucika. Fata. Yani ifite n'ubwoba. Undi se watuza amagano wewe. Asane mugiramo ku mugabo wamvunnye. Asane dore we ariko nta oya kamera kuri iki nicyo cyabazanye sha. Si wowe wabazanye. Si wowe wabazanye. Uribuka uburyo nakubonye mbabaye? Cyane. Uribuka ibyo nagutanzeho? Ni ukuri. Ntabwo nkunyura. Ntabwo nkunyura. Uranyura. Pfukama hasi. Ntabwo nkunyura. Ni ukuri. Ndakunyura ntabwo nkunyura. Uranyura. Okay. Ndeba hano wowe. Si uyu wakuzanye? Wari uhazi? Wari uzi aho ugiye? Mu rugo rw'umugore n'umugabo. Uzongera? Urahahurwa? Ntanshinga amatwi. Mbesire. Nshyira ku kibambasi neza gutyo. Wowe. Oya, nanjye ntabwo ntabwo ari wowe. Ntacyo yakoze. Nshyira ku kibambasi. Si umugabo mwashakaga se? Si umugabo nawe urajya he? Urajya he? Nakubwiye ngo ntibagucike. Urajya he? Ntabwo ari njye. Wicara hasi. Wicara hasi. Wicara hasi. Wicara hasi. Uricara ntabwo wicara. Begere. Begere se. Begere ubahe ibyabazanye. Urabantu baha. Mbese si umugabo nawe urajya he? Urajya he? Nakubwiye ngo ntibagucike. Urajya he? Ntabwo ari njye. Wicara hasi. Wicara hasi. Wicara hasi. Wicara hasi. Uricara ntabwo wicara. Begere. Begere se. Begere ubahe ibyabazanye. Urabantu baha.